Yes, tubahaye ikaze muri showbiz trending uko bisanzwe turi ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 27 ukwezi n'uko 12 umwaka turi kugana ku musozo. Jacobi waramutse gute? Naramutse neza ndashimye. Meze fresh. Yego. Weekend ya Noheli. Boxing Day that was. Yari mwa. Miss Jacobine. Yari meze neza ndashimye Imana n'abantu bose. Wese byagenze gute? Yeah, nani byari sawa. Atanze impano cyangwa arayakiriye. Boxing Day. Boxing that was yesterday. Yesterday. Narakiriye. Nakiriye. Gos. Akiri Imana tukunda. Yes, turi ku munsi wo kuwa mbere. Uyu ni wa mbere wa nyuma muri 2021. Please. Nuvanga iyi minsi isigaye muri iki cyumweru niyo yanyuma isoza umwaka. Kuwa mbere w'igitaha tayari twageze muri 2022. So rero tangira we enjoying neza. Uzi ko umwaka urangiye wa? Umwaka urarangiye. Urabura iminsi itatu. Ubu imyaka nari mfite yiyongereye wundi. Tayari. Ndashaje. Wagiye. Tayari. Ariko wewe ntuseke nawe niko bimeze iyabo ntiri kuvaho iva ndi kubivuga nk'abantu ufite ibintu by'umunezero kandi nawe wagiye mana gusaza ni ishema mana nasuka abantu bose badasaza mana forever young gusaza se nizawa uba kubwira ngo bagusubize nk'inyuma nk'ibwana imyaka nk'ingahe wakemera byari sawa ubu si ubwo mu gitondo nsigaye nirebera ibintu byose ariko mbere kuri Noheli mama yabaga ari bungurira imyenda akugurira iki none ubungubu ubungubu mba ngomba kwirebaho nkizenguruka tubaha ikaze muri showbiz trend abantu bose badukurikiye aho uherereye aho ariho hose mu gihugu ndetse no hanze yacyo uko udukurikiye niba uri mushyashya ukaba warahombye igihe kingana n'umwaka wose utareba showbiz trend ni ikiganiro kikugezaho amakuru y'imyidagaduro guhera ku wa mbere kugeza ku munsi wo ku wa gatandatu ku isaha y'isata amakuru aba ari gutrendinga n'ukuri kwinshi cyane kwa kundi bandi batsije bavuga byose turi babwira mutamenya muri showbiz zidi cyangwa se ibyo udashobora kubwirwa ahandi turaza tukakubwira uko bimeze hanyuma tugasangira n'ibitekerezo kuri iyo nimero uri kubona aho ngaho ushobora kutwandikira ubutumwa bugufi cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp naho tuba turiho kugira ngo dusesengurane cyangwa se tuganire ku nkuru ziba ziri kugenda zivugwa mu byamamare. Waduha comment, waduha igitekerezo, waduha watubaza n'ibindi bigiye bitandukanye byose turagusubiza ukoresheje iyo nimero. Yes, twagiye nk'uko bisanzwe duhera kuri Court of the Day. Nyuma ya Court of the Day tugeze tureba aka video kari gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga, ubundi tukaza turambura amakuru tukanyuza n'amaso mu butumwa bw'agacapucapu. Ubutumwa bw'agacapucapu ba bakunzi bacu b'inkoramutima batwereka ko tuba twatangiranye ikiganiro rezirida ya Noheli byagenze bitu. Noneho hari akantu nabonye ngo abakristu ngo kuri diharya tuba twise amazina ariko icyiza cy'abayisilamu hari umuntu wigeze wumva niba yitwa Idi akitwa Iva wapi barakomeza baki ariko dushaka tukanambara nka dushaka n'amakanzu ajya kurya imiceri ariko mutubwire uko Noheli yagenze cyane ko duherukana kuri Noheli mu gitondo hanyuma tugiye kugaruka ku bitaramo bimwe na bimwe biri kugenda bisubikwa. Rwanda Gospel Stars Live baravuga bati twahombye akayabo rwose nyaboneka ababishinzwe niba turebere mu jisho ry'imbabazi bakunda bajya bavuga. Yes, turaza kureba uko byifashe hanyuma turagaruka kuri Kibatega Jasmine watsindiye ibihembo bingana n'amafaranga miliyoni 50 muri uyu mwaka wa 2021 ariko akaza kubajyana mu nkiko. Turaza kumenya impamvu yabajyanye mu nkiko bimeze bite. Buriya ntabwo hari abantu benshi bazi ko ngo buriya gupromisinga umuntu ikintu atari icyaha, ukabwira umuntu uti ngewe miliyoni 50 rwose urazitsindiye bakagukubita igisheke ukanakiraraho ifoto abantu basigaye babirangirira ifoto ntaribi abantu basigaye
Yes, turaza kugaruka kuri Marina Deborah, turakubwira byinshi kuri uyu mukobwa ugiye gushyira hanze indirimbo ze nshyashya eshatu, ariko turakubwira n'akandi kantu mutamenye bihe byakomeranye uyu muhanzi na Marina muri bya bihe yavuye muri The Man. Turaza kubwira story yari iri behind yuriya munsi. Turagaruka kuri P Square bakoze igitaramo cyabo cya mbere nyuma yuko bongeye gusubirana bapfukamye bapfukamye hasi ku rubyiniro basaba imbabazi. Uribaza izo mbabazi basabye n'izi iki? Turaje nyuma y'akaruhuko tite duhera kuri Court of the Day nk'uko bisanzwe. Yes, nyuma yako karuhuko gatoya tuba twongeye tukagaruka ubundi tugeta tubihera ku murongo nkuko bisanzwe duhera kuri Court of the Day. Court of the Day cyangwa ya magambo ashobora kugufasha akakongerera intege akagusubizamo icyizere ndetse akanakumotiva mu buzima bwa buri munsi. Court of the Day y'uyu munsi iragira iti: if you really want to do something, you will find a way. If you don't, you will find an excuse. If you really want to do something, you will find a way. If you don't, you will find an excuse. Ni kuvuga ngo niba ushaka gukora ikintu byanze bikunze haboneka uburyo uko byagenda gute, ugomba kubona uburyo. Ariko iyo utabishaka ntago nanone wabura urwitwazo. Merci. Ako kantu k'urwitwazo urabona rero ngo sha ngo nari kuza ngo ariko iyo hajemo iyo ariko hari umuntu wambwiye ngo hari nyine ibintu byose iyo hajemo ariko biri negative. Urabona Iva rero ngo wambaye neza sibyo ngo ariko iyo pantaro ngwiza kuba ehe that's an excuse ivuga ko n'ubundi ibyo bintu bidakunda cyangwa se atari cyo wari ugambiriye. Uvuga ngo nawe mu buzima bwawe niba ushaka kugera ku kintu cyangwa ni ikintu ushaka cyose ugomba kubona inzira binyuramo kugira ngo ukigereho. Ariko utagira ushaka niyo cyaba kiri imbere yawe wa ntago wabura impamvu. Umuntu akubwiye ngo ushaka amazi ateretse imbere yawe utayashaka maideye tuvuga ngo nonese ko ari kure ngo keretse hageze umuntu yampereza kandi ari imbere yawe aho ngaho ariko utagiye kuzana ngo ndumva ntahaguruka ngo keretse hageze nk'umuntu yampereza tu niho bwa niho nayanywa ariko ngo niba ntawe ngo reka byiworere. That's an excuse. Gerageza rero nimba ushaka gukora ikintu izo mbogamizi urwo izo nzitwazo urwo rwitwazo ushyire ku ruhande ahubwo gikore kuko nyine ubishaka cyangwa ugomba kugikora. Urwitwazo ubwo ntirwabura ndabizi ni byinshi duhura nabyo ni byinshi wifuza gukora ariko ukagenda uhura n'utuntu tw'inzitwazo. Please ibyo byirengagize aho gukore ibyo ugomba gukora kuko nta munsi n'umwe uzigera ubura urwitwazo. Ari umuntu ushaka ambwiye ibi bintu bise bitekerezaho inspiration ziraje ngaho tubwire kubwiye gute sinyambwiye kari ku wa gatanu Jacobi Court of the Day tubwire shaya no yashakaga ko twe twavuganye ko ndi bumuhamagara nagombaga kumuhamagara noneho ku wa gatanu hari ahantu nari nagiye nza kwibuka ko nabyibukaga ko ndi bumuhamagara ariko nkavuga reka babanze bandangirize ahangaha babanze bampa ibisubizo ubundi ngende ndamuvugisha. Men amasaha agenda yiyongera yiyongera yicuma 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 birangira namuhamagaye. Uzi noneho irwo n'urwitwazo nazanye izitwazo z'ahantu narindi kandi mu by'ukuri yuza kumushaka kumuvugisha ca mbarara ese umva kuko narabibonaga kandi nubwo atari kureka ndabona ngo mukanya wana mukanya ariko ya Court of the Day weze mitabiro
Yes, twagiye rero kuri Quote of the Day, tuvuye kuri Quote of the Day, reka tujye dukomereza kuri video please. Iyi video irimo ibintu bikomeye, irimo amagambo akomeye, muyumve neza, ubundi muraza kutubwira. Kwanza iyo ugiye kubana n'umuntu biba ari ibyawe. Kwanza iyo ugiye kubana n'umuntu biba ari ibyawe nawe. Kuba umugore yaguca inyuma cyangwa umugabo yaguca inyuma ntabwo bikwiye kubizana hano hanze mu itangazamakuru. Nese ubizanye ngo bidufashe iki twebwe? Ariko ngo bari barananiranye. Kunanirana se twebwe niwe warananiranye turaguhindura hirya? Ko turi bubireba ubwo tukaguseka tuvuti yarananiranye koko. Wowe se niba yarakunaniye kubishyira mu itangazamakuru nibwo buryo bwiza bwo kumukosora? None ubwo muri bariya ninde wasebye? N'umugabo wahamagaye itangazamakuru? Bombi barasebye ariko cyane umuntu w'umugabo kiriya gikorwa yakoze ntabwo ari igikorwa cy'abagabo. Yagombaga kugira ubundi buryo akemura ibibazo by'urugo rwe ataje kubishyira ku karubanda. Apana kuvuga nese BTN yamufashije iki? Gusa ku ruhande rwanjye ngiye ntabwo nabaze ko icyo cyatuma njya gushyira umuntu wanjye mu itangazamakuru. Ni nko kwita umuntu mwaryamanye cyangwa umugabo wawe ngo imbwa. Umugabo wakubonye ubusa abaye imbwa, wowe uri imbwa. Okare. Murakoze. Nusuri kuza kumbwira ngiye niko ngo navuganye n'umuntu ansaba amafoto nambaye ubusa, urabimbwira se mbikoze iki? Nta na kimwe. Aho ni handi hubwo umuntu tuvuga ureba no umutwe ukavuga se nkawe mu mutwe wawe harimo ihe nyanja. Kwizitukura tuzaho ziba. Izindi nyanja tuzaho ziherere mu mutwe wawe harimo ihe nyanja. Ko bari bari kwandikira nase ajya kuyimusaba yaramwandikiye message ngo kugenda. Wariya nagufata. Baranyica ibintu niyaye kuvuga. Adamu na Eva barindi bayiryana n'ibishishwa. Kubera ukuntu ubuzima bushariye se. Ni ukuri. Wowe uba wumva ubugira neza. Umusamariya kazi. Cyangwa icyo Yesu yasabaga. Amazi. Icyo Yesu yasabaga n'ubugira neza uwo musamariya kazi yamuhanye. Wowe mubyumva? Ukuntu mbyumva? Ushobora gusanga muri icyo gihe amazi yarayibura. Akayasanga n'uwo musamariya kazi akayamuhana umutima mwiza. Ubwo rero ayo mazi nawe afite ntabwo nayakwima, nzi neza ko ninyagwana ejo nzabona andi mazi. Ni ukuvuga ngo amazi ufite yahaza bose. Ah. Jacobine arambwiye ngo isi yarangiritse. Isi yarangiritse kubera this girl. Uriya verse hubwo ari kuyivuga nuko itari the story. Umvise ukuntu inkuru ahise yihindukiza kugira ngo iryohenye nase yatangiye avuga utuntu twiza kukuntu ibintu bitagomba kujya kuri public ariko tunasorejeho kukana shize. Inkuru yuriya muntu Yesu yasabye amazi ayivuze n'ukuntu itari. Ubizi se? Ayicuritse. Hamwe ati nta mazi naguha tutaziranye. None. Wavuze ko yayamuhaye. Umva reka twigendere ku tuvuga capcap. Ati salama Ivana Jacobine, ko mutatubwiye ku gitaramo cya Chameleone na Mr Nice bakoreye Goma. Tell us, tubwire amakuru. Warakitabiriye se, byagenze gute? Ntabwo twigeze tukimenya, ntabwo twabonye amakuru yacyo. Ati salama Iva, umwaka mushya, nishimye Jean Claude guturuka Gasange, muduha amakuru ya Social Mula na Skyto Igatibo, turabemera cyane. Social Mula Skyto ameze neza, afite indirimbo nshyashya yitwa Amayeri. Na Social Mula we, Social Mula na waraho ameze neza. Yeti, hello Jacobine na Iva, mwaka mushya, ndabakunda cyane. Hagati aho wambaye neza Jacobine, merci beaucoup. Ariko Noheli yari ubufu, murakoze ari Mutoni Masaka. Muto yari ubufu gute? Natubwire yari ubufu gute? Ati warm merry Christmas abashuti ni Clarisse, mutubwire amakuru ya Miss Shanita. Murakoze mutwereke uko yahawe ikamba. Twarabikweretse kwa gatandatu kwe. Kwa gatandatu. Twarabikweretse kwa gatandatu.
ati ahubwo no gutegereza igihe azagarukira hello Jacobine ndabasuhuje we na Ivan izere ko noire yagenze neza Gisele Gikondo Gisele wumve kureho akabazo kurakabazo ushireho akadomo rwose ati hi Eva na Jacobine noire nziza n'umwaka mushya muhire mutubwire kuri fata ku mavuta ni wenda bakona ni Aline ni icyo ukeneye kumenya kuri fata ku mavuta ariko nari yanasese bigaragaza ko ari nk'akana ashaka nyine ati noire nziza abasherinde bakurikiye Jacobine makuru na Ivan umukunzi wanyu mama Heaven ese makuru ya Marina iriya ndirimbo urugo ruhire n'ubukwe bwe bwari buri kuba cyangwa n'indirimbo mu nkiranure n'umuntu twarahaririye mubwira ko ari indirimbo arabihakana uraza kubimenya no umuntu mubwire ntaje kure rwose abari hafi aho ngaho abanza tukavuga inkuru biva yes reka tubanze tujye mu makuru ubundi butumwa turaza kubugarukaho turi kugana ku musozo reka duhere kuri inkuru ya Rwanda Gospel Stars Live murabizi mbere yuko hafatwa imyanzuro yo guhagarika ibitaramo burundu i Rwanda Gospel Stars Live nayo iri mu bitaramo byari byitezwe doreko yari maze igihe iri kuba abahanzi baririmba gospel batoranyijwe bayirimo yagombaga gusozwa ku itariki ya kabiri mutarama no kuvuga ni muri weekend itaha ku munsi wo ku cyumweru nibwo hagombaga kuzaba igitaramo cya nyuma gisoza Rwanda Gospel Stars hanyuma tukabona n'umuhanzi wa gospel wegukana akayabo ka miliyoni zirindwi zirindwi rero nkuko amabwiriza yasohotse ahagarika ibitaramo n'ibindi n'andi makoraniro yose abanabo ibyabo byarahagaze byahise bihagara rukundo sasa bari gutaka igihombo kimwe n'abandi bantu bagiye batandukanye bari barateguye ibitaramo muri ibi bihe by'umwihariko ku itariki ya 24 na 25 ibitaramo byinshi byari biteganyijwe hirya no hino ariko byose byarahagaze rero aba bateguye Rwanda Gospel Stars bo baravuga bati twarahombye rwose twarahombye nyaboneka leta bagombaga kuzana Rose Muhando uyu mu gospel wo muri Tanzania niwe wari umuhanzi mukuru ku munsi wo gusoza irushanwa rero Rose Muhando bari baramurangije buriya kumwishyura bari barangije kumwishyura kuko bizabahanzi bari international ubishyura mbere kugira ngo anabooking umwishyura mbere itike y'indege ukabira aho hotel bookinze buri kimwe cyose rero bari baramaze kwishyura Rose Muhando ariko nyine byahise bihagarara hanyuma bari kwibaza leta kuko nta kuntu yadushyiriramo imiyaga kurumva ibaze kwishyura umuhanzi ukishyura na location bari bamaze kwishyura bagomba gukorera leta yavuze ko n'ubundi bitangazo bazajya babisabira uburenganzira rero nk'aba ngaba bari gutanga amaward byagenze nk'uko nguko ndibaza sinzi uburyo iki cyorezo niba bizagera kuri ebyiri bimeze nabi ariko bashobora gutumira abangaba bakabanza bakipimisha nk'uko n'ubundi bemerera ako Jacobi urebye kuko n'ubundi bemerera zuzi ko mu ntara haba ubukwe ariko bakaba bipimishije bakurikije Kigali barabwemeye kwiyakira nabyo barabiretse barabibuhoye ariko ku bantu 75 uri kumva naba ngaba rero ntekereza ko ari niba icyo bahombye ntibahombe cyane ngo bajye muri zero ahubwo wenda bagahomba gake niba ari abantu bari biteguye ko bazaza abo ngaba bakabahomba ariko uwo muhanzi akaza ariko se naza still bizaba bi reka nkubwire ukurikije iminsi ahantu igeze n'ubukana buri kugenda buzamuka ku bijyanye n'abantu n'umubare w'abantu bari kwandura ntabwo byoroshye ko ku itariki ya kabiri byazashoboka ko ibitaramo biba ntabwo rwose twabyizera ariko igihari gikuru nyine ni ugukomeza kwirinda dukurikiza ingamba aba rero bateguye ibi bitaramo ngo baracyategereje kumva nimba hari icyo leta izababwira ntabwo ari abonyine n'abandi benshi za Christmas wave zagombaga kuba
hari ama award yagomba gutangwa isango na muzika the choice byose byarahagaze n'ibindi bigiye bitandukanye rero barategereje nabonye na perezida w'urugaga rw'abahanzi inone tuyisenge nawe ari kubakorera uruvugizi ari kuvuga bati nyaboneka leta nigire uko itugoboka kuko abatangaza zazindi cyo Ndiyo tangi chumi. Awangawa na wategu. Awangawa na wategu yitaramu. Baru wa nategu yitaramu nivo. Bari gu claiminga kuri inshuro. Bari gusaba ubufasha kuri inshuro. Hanyuma. Leka mbere yuko dutumikira abadutumye. Tubanze tuvuge inkuru ya Jasmine cyangwa tubanze dutumike. Reka tubanze dutumike kugira ngo tuze tuyirambura neza. Jasmine uri kujyana mu rukiko abantu bari baramwemereye ibihembo. Ariko naze kubihabwa reka tubere dusumikira abantu tumye turaje dukomeze isuku twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza uruganda master beauty products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka family glycerine na mwiza baby jelly ire mu bwiza buhambaye kubana Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe. Tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza. Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo. Tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro. Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe. Uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe Magaze ma Colombi tea terwa ishema no kurimba uwambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbera gahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magaze ma Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 078 68 73 74 na 078 54 37 08. Denis Shop. Hahantu ushobora kubona ibikoresho byinshi binyuranye ukenera mu rugo ubuzima bukagenda neza. Denis Shop. Igisubizo cya benshi cyane cyane abagiye kushinga bakeneye ibikoresho byo mu rugo amahoteli na restaurant nabo bakeneye ibikoresho byinshi ngo banoze serivisi yabo gera mu mujyi rwagati kwa Makuza Peace Plaza umanuke gato kuri etage iteganye na parking ya Simba Supermarket urabona handitse ngo Denis Shop maze bigurire frigo kwiziniye twa twuma dufasha mu gukora ibitobe y'imbuto bita blender amapanu meza friteuse nziza zigufasha guteka amafiriti twa twuma baterekaho amacupa manini y'amazi water dispenser n'ibindi bikoresho bitandukanye byo mu rugo cyane cyane bijyanye n'igikoni bimwe by'intoro ngo bitege umugese utegura bakere nta rwitwazo rw'ibiciro kuko biri hasi cyane undi mwihariko kandi tuborohereza kubona parikingi ubundi ugahaha wisanzwe Denis Shop kwarahazako Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes, nyuma yo gutumikira abo bantu batandukanye baba dutumye turongeye turagarutse. Yes, ari umuntu uri kumbaza ngo muri live. Wera kuwa mbere kugeza kwa gatatu. Wera kuwa mbere kugera kwa gatatu tuba turi live. Fred Ishimwe.
tuba turi live kabisa. Hanyuma twagiye reka dukomereze kuri Jasmine Kibatega. Uyu mukobwa Gonde? Jasmine. Irindi? Kiba. Oya, waravuze. Ma, this you. Ngo Kibatega. Narinyuze ngo inkuru zahindutse. Yavuze ngo uyu muntu niko yitwa. Nganze. Eh, Jasmine Kibatega. Kibatega. Yes, uyu mukobwa izina rye ryamenyekanye cyane ubwo yegukananaga irushanwa ryitwa The Next Pop Star. Iri ni irushanwa ryabaye mu ntangiriro byamaze igihe ryatangiye muri 2020. Yego, risozwa muri Werurwe. Ego mu kwezi kwa gatatu nibwo ryasojwe. Hari harimo abahanzi benshi batandukanye ba Ish Kevin, ba Marina. Marina nawe yari yaryitabiriye ubwo yari afitanye ibibazo na The Men, urabyibuka. Harimo ba Gisa Cy'Inganzo, nyuma Gisa yaranaburanye cyane avuga ati yewe ntabwo numva ukuntu ndi butsindwe. Natsinzwe ariko uyu mukobwa niwe waje kwegukana iri rushanwa cyangwa se igikombe ku nshuro yaryo ya mbere. Ibihembo yagombaga guhabwa ni miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda, niyo yagombaga guhabwa. Rero byaje kurangira uyu mukobwa na abajaji barimo Lion Manzi na producer JP na Gahongayire. Hanyuma uyu mukobwa rero nyuma y'igihe gishize yaratsindiye amafaranga n'amafoto akabigaragaza, akavuga ati uriya nano yabaye umuherwe. Umukobwa yafashe icyemezo cyo kujya mu rukiko kujya kurega abateguye irushanwa, avuga bati mwebwe muranyinisha murakinisha abantu, nimuduhe ibihembo byacu. Ubundi ukuntu byagenze yabanje kuba tujya kuvuga ku inkuru imeze abanje yabanje kubarega bwa mbere, arega company ariyo More Events ndetse na n'umuyobozi wayo bita Christian, right? Yeah, Christian akarega iyo company ari kumwe na Christy. Ari ibirego birimo n'abantu n'umuntu umwe ndetse na company cyangwa se n'abari bateguye The Next Popstar. Hanyuma baragenda baraburana, avuga ko ayo mafaranga nibyo yari injejwe atigeze abihabwa, ariko muri izi miliyoni 50 ntago zose bari kuzimuha cash. Barabisobanuye mbere, twaranabivuze icyo gihe muri show atwara bivuze ngo none se ko twari tuzi ko ari 50 bakaba bamuhaye sheke iriho 10 bigenze gute amafaranga arabuze, ariko biza gusobanurwa ko izindi 40 zaba ziri muri package y'ibintu azakorerwa, dore ko bagomaga kuba ariyo management agize mu baterankunga iri rushanwa ryari rifite. Bari bamwemereye ko azajya muri Amerika ndetse akajya gukora indirimbo muri Sony Music Entertainment n'ibindi bitandukanye, ubwo harimo amatike y'indege n'uburyo bwo kumumanaginga. Ariko ayo agombaga guhabwa cash ni miliyoni 10. Miliyoni 10 ariko nazo ntazihabwe kuguhereza gusa, bagombaga kumuha mu gihe cy'umwaka, bakagenda umwaka warangira kuvuga ngo yagombaga kurya amafaranga kuzageza mu kwa gatatu. Bari kujya bamuha nk'ibihumbi 800 gutyo, ko miliyoni 10 ugabanyije umwaka buri kwezi urumva ni hafi 200,000 angahe. Nuko byari bimeze. Hanyuma kubera ko atigeze abihabwa bwa mbere bajyanye mu nkiko, ariko biza kugaragara ko abateguye iki irushanwa ariyo More Events, ubushinjacyaha bwagaragaje ko bugomba kumuriha izo miliyoni 50, hanyuma nawe akishyura ibihumbiza nabyo guta umwanya nini. Harimo utu details twinshi ku rubanza rwari rwabaye rwa mbere, ariko bavugaga ko uwo Christian cyangwa se CEO atagomba kureganwa na company kubera ko ni umunyamigabane. Ati wowe rega company yego ureke kurega umuntu, birarangira ibyo niho ko byari byumvikanye. This time kuri ubu ngubu noneho nibwo byasakuje cyane, abantu baratwitinga barabivuga kubera iki amafaranga ya Jasmine atigeze amuhabwa, noneho yasubiyeyo ajurira avuga ati noneho nshaka ko musubizamo Christian.
yashako ngo basubizamo Kristo ubundi buramubara umujyane ubwino buhari dufite impamvu uyu mukobwa atahawe aya mafaranga nawe yabigizemo uruhare yabigizemo uruhare bitewe nuko yabonye hari umu diaspora type umu diaspora Katuvuge management. Ubwo ngo the girl yamaze gutsindira aya mafaranga urabizi nyine sha aya mafaranga you are fit menshi aya mafaranga yafite ubone ruti mujya mu byitondera mw'abantu mwitubona za management kandi zose zitaje no kukumaneginga mu yabo ahubwo waje kumaneginga mu yabo yawe nyine babonye ko watsindiye kuyamanaginga no kuyarya birimo yego uyu mukobwa rero hari umu type w'u diaspora ngo yahise amwaproachinga amubwira ko bashobora gukorana akamu managing amwizeza nyine bitangaza amwizeza akazamuha Ronano ibihumbi 50 by'idolari bagomba kumuha 10 gusa andi 40 akagendera mu bikorwa n'ibyo 10 nabo bari kuyamuha cash ari kujya yafata buri kwezi mpaka shizemo rero mu type we yaje avuga ati njyewe ndakubita hasi coffee direct yose ubundi dukora akazi umukobwa barashogoshoye abavuye muri mo event abaragiye ngagiye gukorana n'uwo mu diaspora agezeyo birakwama ntabwo ukugenda ariko nibagire ngo yavuye mu Rwanda aragenda no yarafite we yashatse indi management kandi yarafite indi yego wese ashaka management y'uwo mu diaspora management y'uwo mu diaspora barakorana ariko nawo abugera habona bamwijeje ibitangaza Abonye ngijeje bitangaza ibintu uri nama n'ibyuma arongera agaruka aza muri Moa event ajya kubishyuza nabo baramubwira none se ubumvaga ko turi buyaguhe tutakumaneginga twe tukungukiye kandi koko birumvikana bambwira ntabwo twari kuyaguha kuko tutari tugufite ngo tukumaneginge natwe tubone inyungu niyo mpamvu na kintu na kimwe twagombaga kandi ikindi abo bavuga ko ayo iyo 40 millions cyangwa se miliyoni 40 zagombaga kutangwa n'abaterankunga babuze umukobwa kubera ko ntago bari kuba bakiri gukorana na mo event bageraho nyine nabo birabarambira ubu ngubu nini an opportunities knocks only once niko bajya bavuka rero ntago waba waragiye uri mu yindi management kandi iyo management iwe nawe yashakaga ko bamwishyura 50 cash bakarekana ati ibyo muzamukorera natwe tuzabimukorera abandi bati nabo ati ntago ariko twabipanze cyakoze niba ubishaka ngwino dusinyane izi ngizi 10 ujye uzihabwa mu gihe cy'umwaka management nayo irabyanga ati 10 se twebwe tuzi 50 ati ntago twabyemera ugomba kuzana 50 ubu ni ukuvuga ngo ikibazo gihari we yirutse agiye kugana 50 arazibura abonye zibuze arongera aragaruka niko guhita asubira mu rukiko kujya kubarega ngo bamuhanze kumuha amafaranga ayo nguko utegereje umwanzuro w'urukiko uko bizagenda ariko nuko byari byifashe nyine ari ukuntu tinama n'ibyuma bikaza kurangira ngo uhombye reka twigendere reka twikomereze kuri Marina Deborah Marina agiye gusohora indirimbo eshatu icyarimwe nyuma y'igihe kirekire avugwaho ibibazo muri The Main ariko bari baratubwiye album babanje kugirana ibintu bibi bazo avamo arongera aragaruka ati noneho she's back noneho turi gutegura album none narubwiye EP ntanubwo ibaye ipi habanje gusohokaho indirimbo imwe yari yasohotse none ubu ngubu bategusha abantu ko bagiye gusohora icyarimwe indirimbo eshatu ubwo albumu tubare ko hanyuma wa muntu wari watubajije ngo iriya ndirimbo yaririmbyemo iriya ni indirimbo n'ubundi basubiyemo yariya intore masamba ntabwo ari ubukwe bwe ahubwo nuko nyine baririmbaga indirimbo z'ubukwe nawe akambara nk'umuntu uri mu bukwe yego ako gapapuro muri kubona niko yasharinze ku rukuta rwe rwa Instagram avuga ati triple songs of Marina coming soon reka nkubwire story iri behind ya Marina na The Man Urana mu minsi ishize muri ya minsi Marina yivumburaga muri The Man. Ati njyewe ndagiye. Nana gatwiko katinjiye.
nkurikiye Queen Chara Aristide nawe baragiye we yibagirwa ko yarafite amasezerano y'imyaka 10 kandi yari itararangira none muri aya masezerano harimo ko nizina atizina rya ya mukobwa genda uri insigira ushaka irindi wica ushaka irindi none umva ikintu bari bagiye gukora akimara kugenda hari umukobwa uririmba nka Marina neza copy paste sinzi rimba mwaragiye mu rwo Jeff nadufashe adushyiremo aka video ke kamese gonda 30 uwumva ikintu uyu mukobwa aririmba nka Marina neza ubonye tukomeze ujumu ndavakure akanagira kure nuzite kubigambo nabakiri ibigambo nuzite ku magambo ngutinye ibihombo niba mu buzima ufite intego kora cyane niba ushaka kugira ku rundi rwego kora cyane ukole kole weta life kole kole utari kureba wagira ngo ni wagira ngo ni Marina noneho cyaje Marina kigenda muri The Man Badrama yese afata uyu mukobwa ati burya nyera nakwereke ko ibyo jwi wumva ko ufite wenyine nta nayereza n'undi muntu n'izina ryawe nkarimo bafashe uyu mukobwa bamushyira muri studio ya The Man arikodinga indirimbo eshatu ndahira arikodinga indirimbo eshatu zirarangira bashyira hariya batangira gutegura none ukuntu bari bukore video yazo ubundi bakabona ku launching umuhanzi none umwe mu bantu bari bari muri The Man abariye Marina urwa Marina ibyo uri kwikuruye nabyo zurapfuye ibintu bigiye kukubaho wapfa wapfa kwaheri birarangiye ati se bimeze gute bambwiye ati wa mukobwa imizigo itatu yarangije kurikodingwa recording yarangiye neza isigaye ni video kandi video urumva niba ari kuri note za video umuhanzi barahita bamulonchinga biraba birangiye urabuhiye Marina bitekerezaho arari ati seri stide tujyanye nari gutegura nkaba numva abandi bari gucura imigambi yo kunzimya ndabigira bimeze bite niko guhita yigira inama avugisha Badrama amusaba imbabazi ati rwose dadi rwose dadi bari bambeshye bintu naranahubutse narahubutse rwose bumvise ka karirimbo mumbabarira ati burya nawe utaririmbye indirimbo nta n'ubwo nibwo yahitaga yandika ibaruwa isaba imbabazi arongera agaruka muri The Man indirimbo ziriya mukobwa ntabwo zasibwe zirahari ziryamye hariya ariko nabo ntabwo bamubwiye ikiri bukurikireho ubwo urumva aferi ye nawe yahise isanga ariko ubu ubu ntaba ari kuri tanzante Marina ubu nyine buriya Marina aba ari kuri yivumbura gatoya bahita barekura imizigo n'umwana bahita bamulonchinga ngayo nguko rero ibya Marina na The Man ubwo reka dutegereze izo ndirimbo eshatu turebe ko uko bizaba bimeze hanyuma dusoreze kuri P Square aba batipe barimo amaze imyaka itanu barashwanye imyaka itanu aba batipe ni impanga ba ni Peter Okoye ndetse na Paul Okoye bari bamaze igihe kinini barashwanye imwe mu inkuru zashimishije abantu benshi mu bakunzi b'imyidagaduro muri Afurika ni ukumva ko abatipe bongeye kwiyunga noneho by'umwihariko bakiyunga bagahita bategura n'igitaramo cya P Square activated ni ukuvuga ngo iki gitaramo cyagombaga kuba mbere ya Noheli ariko umwe muri bo aza kurwara amaze kurwara babisubiza inyuma babishyira kuri Noheli ejo bundi rero kuri Noheli cyarabaye iki gitaramo cyari cyitabiriwe yari show ya danje ku buryo noneho n'abahanzi benshi hari muri Nigeria bari bitabiriye iki gitaramo baje kureba P Square none abatipe bafashe umwanya barapfukama basaba imbabazi abakunzi babo baravuga ati utubabarire imyaka twaranahubutse buriye twaranabategushye biteye ubwoba ariko utubabarire twagarutse kandi tuje yes iminota iratujyanye ubutumwa bumwe bwonyine Ati morning ni PC Noheli yari uburyohe tumutubwira amakuru ya Medi murakeye hagataho
Ivano Musisi ndabakunda urakoze hanyuma namwe mwese turabakunda reka tuzasubire ku munsi wejo mukomeze kunogerwa na gahunda za Beat yes mukomeze mwenjoyinge mukane mugiye kurikira makuru reka dushimire na equipe technique yariyobowe na Jeff yadufashije kugira ngo ikiganiro kigende neza tuzasubira ku munsi wejo Mă întreb.